Mu buzima hari igice tudakwiye kwirengagiza. Hari igihe biba ngombwa ko ukirwanirira cyangwa ukagipfira. Erega nta kindi gice ndi kuvuga, ni urukundo nyabona. Navutse ndi umuhungu, mvukana n'umukobwa umwe. Tuvukira mu rugo rwiza rw'ababyeyi beza baduhaga urukundo. Ariko habayeho igihe kibi ntazigera nibagirwa. Umwanzi bita urupfu, igihe yaduteraga akatwibira ababyeyi, tugasigara turi imfubyi, ntawe dufite twaririra, nta n'uwo twatakira. Ibyo bintu byatumye ntandukana na mushiki wanjye, ajya kuba mu kigo cy'imfubyi. Nsigara kuri iyi mihanda yuzuye agahinda, yuzuye umubabaro, nta n'uwo naririra. Ndi gukora cyane ndebe ko nazasubirana na mushiki wanjye, ariko na n'ubu ntibyari byemera. Ariko ibyo bintu byose Imana yarabibonye, ingirira ubuntu, ingirira impuhwe, impa umukunzi w'umukobwa wankunze cyane, atitaye ko ndi umukene, atitaye ko ndya umwanda, atitaye ko mba mu mwanda. Arankunda, anyereka ikintu bita urukundo, ndetse na n'ubu aracyankunda. Ariko narashidikanyaga, nkibaza ko uyu mukobwa tuzagumana nta kintu mfite. Igihe kimwe ndamwegera, ndamubaza ati: "Ese urukundo rwanjye?" Aranyikiriza ngo: "Karame chéri." Ndamubaza ati: "Ese uzagumana nanjye?" Yarambwiye ati: "Nagukunze uko uri, nagukunze ntacyo nitayeho, rero nta n'ikintu cyatuma dutandukana." Nanjye nabyumvishe uko, numva mu mutima aransezeranyije. Rero I promise me. Sister, none se ndategereza umfungurire? Aramfungurira arimo? Sawa, nta kibazo twese. Twebwe mukomere cyane, abahamura muraho? Mukomere ni ukuri. Yego. Ni karibu. Ni sitari makuru y'iminsi? Makuru ni meza. Muri amahoro? Ukuri turi amahoro, kuko utari uherutse kutugenderera. Byari ngombwa kabisa ko mbagendera uno munsi. Yego. Hari ubutumwa nari mbafitiye. Ni amahoro se? Ni amahoro kabisa. Nta kibazo, wambwira. Papa yarantumye, ya gahunda y'ubukwe igeze he, itariki? Oya, ubukwe burahari. Burahari neza neza, nta kibazo? Burahari ubukwe rwose. Yes. Ntimugire ikibazo, burahari. Mami, nizere yuko umukobwa wawe uzamwumva kuko Oya, burahari ndamukunda ubukwe cyane. rwose, humura. Papa yarambwiye azakora igishoboka cyose, ariko uriya mukobwa abo wanjye. Ni ukuri burahari ubukwe, nta kibazo, ntugire Nizere ko ikibazo. wamuganirije utazazanamo amananiza ukuntu. Oya, nta kibazo, ubukwe burahari. Nubijyamo neza bikagenda neza, sha, nanjye nzaguha gift nk'umubyeyi. Oya, kuri nta ya kibazo. tariki, gift kandi ishimishije. Yego, nta kibazo. Yaba hari se ngo musuhuze? Oya, arahari, reka muhamagare. Waba ukoze cyane, ngende musuhuje, kuko impamvu ndi kwihuta, hari akaraporo mfite mu kazi ngomba kubanza nkuzuza. Nta kibazo. Tina! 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 Pasi! Pasi! Oui, mama. Ngwino hano umubwire. Suhuza umushyitsi. Amakuru Pasi, kuri iyi minsi? Ndashima Imana. Sinari nabagendereye. Kabisa umaze iminsi utaboneka. Rega uri bofe wanjye sha, ariko tuzasangira agacupa ryari da? Harya si wabaye umuntu w'umugabo? Byeri ubu ngubu ntabwo wayisoma. Nyine umuntu areba ukuntu abigenza gake gake, ariko muri iyi minsi ukuntu aribuzemo, ariko ndaboneka vuba. Ariko nujya ugira ikibazo ujye umpamagara mushyire no kuri MoMo. Ego uri beau-frère, nta kintu nakwiba. Ndabizi neza ko nta Urabizi ko mushiki wawe mukunda. Ndabizi cyane, ndabizi cyane, kandi urabizi neza ko cyaba cyose ndabizi mwitabaje ntabwo wanga kuntabara. Ntabwo mva iburyo mukundamo, ntabwo nataha namusubije. Nibyo usanze aribyo nari ndi kuganira na mère wawe, ariko niba hari wamumbwirira agenda amusubije. Jya guhamagara mushiki Ikibazo wawe. Nzi mubwire se uriya mukobwa waba ari muke. Tina, Tina, mukobwa, Tina. Uri kuri cyane nshaka yibye. Mbese mère nyine aragushaka. Nshaka. Aragushaka. Nshakira iki? Nyine man arara umushyitsi ashaka kumubona nyine, umushyitsi ngo yagushaka kugusuhuza. Mbwira ko ari cya kigabo cy'igihungu. Niwe man yose wowe uzi ko ari Dawudi waza kukureba, ashaka ugende ujye kumureba. Amakuru y'iminsi se? Ni iminsi ni meza, turashima Imana namwe, ariko ndabona muri sawa, mumeze neza. Ako wowe kuki nguhamagara ntiwitabe? Ntabwo nakumvaga. Ntabwo wanyumvaga inshuro zose naguhamagaye? Dore mbese ngwino usuhuze umugabo wawe. Umugabo wanjye? Wawe. Kuva ryari mfite umugabo? Ah, igikobwa mubera se? Muhobere, wigira ubwoba. Mubera nta kibazo. Njye mumbabarire, ndaguhobera njyewe nawe tuziranye he? Ntabwo Ni tuzi. umugabo wawe. Ni umugabo wanjye se njye nashatse ryari? Ni umugabo wawe uzashaka. Mva mama, njyewe rwose mbabarira, ntabwo ushobora kunshingira uko wiboneye. Oya. Mbabarira njyewe nawe. Ese si umugabo wawe uramuhaka? Umva wihanganiye, mbabarira. Kumubera hari icyo bigutwaye? Ariko ubundi karagiye, ubu arabizi ko uri kunshingira. Oya, ariko ni umugabo wawe, uyu musore icyo atwaye. None njye ndamukunda. Calm down, calm down, Bro. Umva se. Nawe. Umva, umva. Nawe. Banza umusuhuze, ariko banza umusuhuze. Banza. Murashaka musuhuza Listen, gute? listen. Njye ntabwo ngaho nta kibazo, ni umushyitsi bisanzwe. Mwemuretse, mwemuretse. Kamusuhuze. Mwemuretse maze mbabwire kino kintu. Sister, watuje ugasuzuma umushyitsi, ibyo bintu tukaza kubigana wagiye koko. Ibyo twabiganira hagiye, ariko ntabwo turi kugaragaza reaction imeze gutyo. Suhuze ni ibintu bisanzwe. Ntitubivugane. Urabizi ko nta kibi nakwifuriza. Urabizi ko nta kibi nakwifuriza, urabizi. Sibyo? Ubwo rero ibyo bintu turaza kubiganiraho nyuma. Umushyitsi yagiye, ariko nawe ntabwo wahita bigaragaza gutyo. Ugerageze umuhobere umusuhuze nyine byanjye. Oya? Uramubera basi, ntabwo ndi bukwegere cyane, ariko basi reka mukureho byo. Gira vuba kare kose. Amama umukobwa wawe koko buno bizaba ikibaye basi. Yicarire kihorere, kagira agasuzuguro, ariko nta kibazo, bizashira. Nta kundi, kuba mubonye byonyine birahagije. Beau-frère. Yo. Uzamfashe umwunganirize, ndabizi waba umuntu ubabaza mushiki wawe, ngiye muha icyizere ntabwo nzamubabaza. Nta kinyabupfura kagira. Nyine bofu, wewe nta kibazo ugomba kugira, urumva, cyangwa ibikunde uriya mwana azakwemerera, sibyo? Urabyizeye neza ko uzanyemera? Cya mbere ni uko umukunda, sibyo? Cya mbere ni Ariko uko umukunda. nabimubwiye ntagire ikibazo. Urumva? Buriya ni ubwana kandi bizashira. Ugomba gushyira kabisa. Nabonye ariko afite akantu k'agasuzuguro ukuntu. Oya, biriya se ntubizi ku bakobwa bakiri inkumi? Byihorere biriya bizashira. Njye ndashaka kuvanga hamumaye icyizere cy'uko ngenda nkabwira papa ashaka reka ngo tubikore vuba. Oya, humura rwose, humura, ubukwe bwo burahari, ibintu rwose bizagenda neza nk'uko mubyifuza. Okay, nta kibazo. Noneho njyewe icyo nshaka kumenya neza, ndagenda mbwira umubyeyi wanjye ko gahunda y'ubukwe ihari? Oya, irahari rwose, wigira ikibazo, irahari. Umugore wawe nguriya, ndagerageza Wewe muturishe. wifunika. Ubusa kagiye hese? Ngiye muri douche. Ubwo aramubwira njyewe umenye yuko ngiye mukunda cyane kandi paka mbanye nawe. Umva muhungu we, njyewe Aya, ntukajye abantu uko uri wiboneye. Kumva, niba udashaka kwangiza umwanya wawe ntuzagaruke hano kundeba. Ariko Mana yanjye we, Mana yanjye we, Mana yanjye Njyewe we. ndamukunda. Mama, reba ukuntu umukobwa yari kunsuzugura. Oya. Azondi we. Ariko mana ya Tina, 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 Tina we, Tina, ngwino hano naragushwanyaguza, ngwino hano. Mary, reka nze muganirize, reka nze muganirize. Reka mbabaze. Bofo, mwihangane. Aransuzugura. Nyine, listen. Birambabaje. Kugenda muganirize mu muraratuza, sibyo? Mwihangane. Reka Ubwire kariya gakobwa ngo mwese mwihangane muganirize, sibyo? Aransuzuguye. Oya, ni ukuri. Uva mubwire. Reka mubwire. Urabizi ko Nyine. urumva umugabo wo muri uru rugo yari inshuti na papa. Nyine tuza, ndabyumva. Urumva? Ndabyumva pe. Ugomba kubigiramo uruhare, uriya mukobwa nkamubona. Ni ukuri. Ninamubona. Ndakumva. Ni Ndakumva. ukurikira uzabona. Oya, wirakara, wirakara, ni ukuri, wirakara. Oya. Wirakara, ni ukuri. Mwana, kariya gakobwa we. Umutima w'imeke byose niba mama wanjye utarapfuye, ntabwo ibi byose byari kuba biri kuba. Tina, kuri kurira wabaye iki? Tina, kuri kurira wabaye iki? Tina. Tina. Tina, urabizi neza ko nanga umuntu wese wakoze. Kubashyigikira. Oya. Pasi. Umva Tina, Tina. Nyine ikibazo kiba kiri hano, urumva? Dore tubona Yes. twese. Iki Nyine, uri kubona uriya mugore kwezi aradukunda. Ubizi koko nakora ikintu Ndetse kikubabaza. uriya ni urukundo ko ashaka. Oya, uriya mugore niyo mpamvu nanjye mba ngira ngo twitware ariko kuko ntabwo tuzi icyo yadukorera, sibyo? Rero nanjye papa nawe na mama yarapfuye, sibyo? Utamubanye seremani yaduta no mu muriro. Ntabwo tuzi icyo yadukorera, Tina. Oya pasi. Tina. Tina, wumva se? Wumva se, Tina? Tina. Pasi, Pasi, Pasi. Kandi mama. Ngwino hano. Ikoca, mbabarira, mbabarira, ndakwinginze. Niba udashaka ko ndakara, niba udashaka ko ndakara nongere mbisubiremo, ubwire mushiki wawe ashire ubwenge ku gihe, akundane n'uriya muhungu, akora ibyo ndi kumubwira. Mary, urabizi neza yuko rwose akunda runo, subiza. Oya, ibyo wimbwira ako gasore ako ngako, nta nubwo nshaka no kukumva. Banza wumve. Oya. Akunda runo. Njye nagerageje ibishoboka byose kugira ngo umwangishe runo. We, uri kumva ibyo ndi kukubwira cyangwa ushaka ko ndakara? Nyine Mary, ndakora ibishoboka, njye nkora ibishoboka byose, na n'ubu no kuva kera hose nagerageje gukora ibishoboka Genda byose. wongere Na ugerageze. n'ubu ngubu ndagikomeza ngerageza Genda gukora wongere. ibishoboka byose. Ahubwo winagerageza, byemere. Njye nibyo nshaka. Ariko Mary, nyine nawe ugerageze nyine Oya. we kumukomeza kumurakarira cyane. We, ntabwo urimo urumva ibyo nshaka kukubwira. Genda kubwira nti nimba udashaka ko ndakara, genda wumvishe mushiki wawe ashyingirane n'uriya mwana, kandi uriya mwana nta n'icyo aratwaye. None nyine kuko nagerageje. Oya, ibyo ndi kukubwira nizere ko uri kubyumva. Ariko n'ubundi arabyemera byanga bikunda. Oya, agomba kubyemera, agomba kubyemera. Ariko nawe- Nta kindi yarenzaho. Tina! Tina! Urufunguzo rwanga buriya, dore Tina aragiye. Tina! Agiye hese? Mana, kariya gakobwa, mana yanjye, ndabigira. Pasi, genda umugarure, gira vuba vuba. Mana we. Iriya mbwa ngo narumwe ntabwo yankura muri runo rugo. Naje nkeneye ano mafaranga, naje nkeneye ino mitungo. Bite mwebwe? Bite byanyu? Akazi nabahaye bimeze bite? Hoya, mbikeneye noneho uyu munsi. Uyu munsi ni ngombwa ko murara mukarangije. Saa 12 nkeneye umutwe wa kariya kabwa ngo narumwe. Saa 12 zuzuye. Kanze mbahereze location y'umukobwa wanjye aho agiye. Buriya ariko agiye kureba, nta handi yajya. Sawa. Nefite akabazo gakomeye nyine mushiki wanjye namubuze nyine tu ntabwo nagusobanura nyine ngo ubyumve neza ariko nyine najya mu mubaze nyine umufashe nyine umbwire niba uno muntu nawe ubonye uyu muntu nawe ubonye nyine nahuye nta muntu umeze gutya mugize muhura se nkubwire ngo wapi nawe nabonye sawa nta kibazo wakoze brother. Nyine petit bakwita mu gisubuye Eric Musiri ndabizi nyine abana mujya mukunda utuntu tw'utubombo turyohera sibyo uradagura ukunda bombo Yego. Ahubwo aho ngaho yose wumva se nyine hari umuntu nabuze najya nkubaze niba mwamudahura uyu kaze mwereke uyu umukobwa muremure nyine atari muremure cyane urumva ari w'inzobe unanutse ukuntu sibyo igashiki kanjye ntako muhuye Nciye inzira aba bose twahuye ntabareba cyane nta muntu nagize mbona umukobwa umeze uko nguko nawe ndabona ari n'icyuki oya ni mushiki wanjye ibyo ngibyo bivamo cyane ubundi wabaye ute umwana ngana nk'abyo ibintu by'ibyo kitangiye kumenya gute na uyu abantu bantagaho bari ibigaramo kandi n'inzobe ntabwo sawa bye urakoze ariko niduhura reka maze nyine ino stress niduhura nzakugura bombo sibyo sawa bye umunsi mwiza. Iki? Ufite ikibazo? Oya nta kibazo sheri, nta kibazo mbara. Ukudutandukanye byo nari mbizi ariko byo n'ubundi reka mbwire iwanyu bari mu kuri ibaze ko bagiye kunshingira undi muntu nazi ngo avuye he ariko byo iwanyu bari mu kuri bari mu kuri reba inkweto mba reba inzu nawe aronke ntabwo nkeneye amafaranga yawe baby ndagukunda sibyo mbabarira njye ntabwo nshaka kubana n'uriya muntu simuzi sinzakubona byose baby muri iki ese waretse kugivinga up baby ni ikintu tubona mu nzu imeze kuriya oya njye se man tubizi ko nanjye ndagukunda wanjye ni umukire afite amafaranga azaduha inzu arabona yakunkingira ameze gutya rero nambara icyaga ibikarito kugira ngo mbeho kugira ngo okay baby njye nguha amafaranga njye ngiye kujya nguha amafaranga ugura imyenda ugura imyenda naze kuki uyanga reba niba ndi mu bihano by'isi nyine reka mbicemo niba ari ikinyatsi Imana ishaka kunkubita reka mbicemo nanjye ndagukunda ariko nyine ntabwo najya kubana kiriya kigabo mbabarira rwose uriya ni mukase wanjye ntabwo rero we ari kubikorera amafaranga biriya byose Babe, Tuza. Mfite ubwoba. Sibyo, nawe wigira ubwoba. Niba ubuzima bumeze uku nguku ntabwo ariko bizahora. Ntabwo basi ninabyemera, ntabwo uzanerera. Oya na Uru rugamba rwose tuzarurwana njye nawe. Ndagukunda, mfasha tuzarurwana. Babe, urabizi nanjye ndagukunda. Basi promise ko utazigera unsiga. Baby, I promise. Babe, ngiye kwakira risk zose zizabaho. Ninshaka nzamena amaraso ku bwawe basi. Ariko Yego chéri, ni ukuri ndagukunda, urabizi njye nta wundi muntu nshaka kubana nawe nanjye reka atari wowe. ndagukunda. Nuko nyine ari ubushobozi buke mba mfite, ariko nanjye ndagukunda. Ndagukunda nanjye. Babe, njye nawe Chéri, forever. wigira ikibazo, njye nawe ni forever kandi ndabizi tuzabitsinda. Babe, aba ni bande? God, man. Nababonye mu rugo, bano bantu bashoboye kuba ni mukadata ubohereje. Babe. Bafite ibyuma, reka tugende. Ntabwo twabacika n'ubundi. Bafite ibyuma. Wa mukobwa we, niba udashaka kugwa muri ibi bintu, ikintu nkubwira ni kimwe: wava aho ngaho hakiri kare tukava imbere y'uwo muhungu. Reka Oya, ngende, oya, ibyo oya. bashaka ndabizi. Babe, come on. Bakureka. Oya, mbabare. Uruwanjye, banki. Wa, guma aha. Guma aha, guma aho. Tugende. Mbabarira, tugende. Kurwana mu muhanda. Ntadusabaye. Babe, turi bya nakubwira. Ndabizi n'ubundi nibana nawe. Bizarangira mpfuye. Niko inama mbona none. Nabonye urindwanya. Uzandwanira kandi wabimpayemo promise bataraza. Bariya abagabo bakorera mukase. Niba utari no gushaka ko tubana njye nawe. Yego, n'uriya mugore wa papa. Babe, umuntu yaguteye n'ubundi gahunda iba ari ni ukukwica. Babe, mukase wawe niba agerageje gukina nanjye, urabizi ndakara nabi, nzamuhitana. Papa naza nzabimubwira byose. Nzanamuhitana n'ubundi ashatse kunyicisha. Babe, Mba nushaka uzamwica njye uramufata. Tugende. Hari umuntu ufite inshuti yanjye, tugiye kuba turi muri iyi minsi mikeya. Ko mbona mwipanze gutyo se, ibyo nabatumye biri he? Mabuja, araducitse. Ngwiki? We subiramo neza, ntabwo ndi kubyumva. Ngo ngwiki? Ngo ngwiki? Amafaranga mbaha n'ay'iki ku kwezi? Amafaranga mbaha n'ay'iki? Amafaranga mbaha n'ay'iki? Si yo kunyamurira ibibazo? Mve mu maso mugende. Umva muraramuka mutanzaniye uwo mutwe. Ndababwiye ngo muraramuka mutanzaniye uwo mutwe wa kiriya cyana ngo narume. Amafaranga yanjye murayaruka.